Yesu akiza uwavutse ari impumyi, niko tugiye kureba. Tangiranye abantu bagenda Yesu abarimo. N'abamushagaye uko biri kose n'abigishwa be cyangwa se intumwa bariho bagenda. Hari umuntu bagezeho n'impumyi. Sasa nawe niwe ukiri mu byaha, uri impumyi. Rabbi, mwigisha, qui a péché? Ninde wacumuye? Cet homme ou ses parents pour qu'il soit né N'uyu aveugle? cyangwa n'ababyeyi be kugira ngo avuke ari impumyi? Si uyu cyangwa ababyeyi be bacumuye, ahubwo byabaye kugira ngo imirimo y'Imana igaragarizwe muri we. Ngomba gukora imirimo y'uwantumye hakiri ku manywa. Ijoro riraje aho umuntu atakibashije gukora. Nyiri mu isi ndi umucyo w'isi. Sasa iyi mpumyi ni igihe cyo kugendererwamo n'Imana cyayo. Nawe ukiri mu byaha ndagusabira kubagendererwa n'Imana, nuko kaza muri Kristo ukabona. Gahita ubona, ni ukuvuga ngo uba funguriwe amaso ku kubona ukuri. Genda wiyuhagire mu kidendezi cya Silowamu nukabwiwe. Uri kuri gatatu de l'Evangile hamwe na Didimana akiza mwene Somo Kristo Yesu tubaje connect ni gospel feed. Turomba suhuza amahoro. Nanone nongera kubwira wowe kiri mu byaha tebuka kuko urupfu rwagutwara igihe cyari cyo cyose, kandi nyuma yaho biba birangiye, ubundi ukabaho ubuzima bwo kwicuza uvuga ngo iyo mbimenya hadayino si je le savais. Vuga gutyo ntabwo bikwiye. Amubwiye kwiyuhagira agenda abikora. Sasa ndagira ngo ibingibi bigiye kumubaho. Muri kumubona uburyo ari kureba, haranigiye ubumenyi ukuri ukuka kubohora, atangira kumenya ntuza. Urava mu muzamenye ukuri kuni kuko uzaba batura. Sasa wamaze kumenya ukuri nawe ubuhumutse humukiye ugatangira kubona ugasanga ibyo waryoherwaga mbega bwari ubupfu, gahita ubyanga. Tangira gukunda ibyo Kristo akunda, ukanga ibyo yanga. Ingeso mbi wagendagamo zukazitera umugongo. Nuko bimeze ubundi none ibintu byiza ubutarajye waracitswe, mbega amahoro yo muri Kristo uba warayacitswe. Niko ugasanga niko uyu nguyu si wowe wasabirizaga ngo niwe hoya, ahubwo barasa ni njyewe. Gute none amaso yawe yahumutse? Umuntu witwa Yesu ujya tobya kondo anshira ku maso, rambwira ngo genda ku kidendezi cya Silowamu wiyuhagire. Nabikoze none ndakureba. Uwo muntu ari he? Hari abari kumukurikirana barunguruka n'iki? Gute warebye uri kureba? Ku maso yanjye yashyize hakondo ndiyuhagira none ndareba. Uwo muntu ntabwo yavuye ku Mana kuko nta nubwo yizihiza isabato. Abanyesabato baragira. None gute uwo muntu yakora icyo gitangaza nk'icyo? We uramuvugaho iki? Wowe wagufunguye amaso. N'umuhanuzi, c'est un prophète. N'umuhanuzi muza n'ababyeyi be. Sasa umunyesabato ari kuvuga ngo Yesu gute atizihiza isabato akaba yabasha gukora ibintu nk'ibyo? Ngo ntabwo yavuye ku Mana. Abanyesabato muri hehe? Yesu mwe niko. Est-ce là votre fils que vous dites être né aveugle? Uyu ni umuhungu wanyu muvuga wavutse ari impumyi. Gute none ari kureba? Tuzi ko ari umuhungu wacu kandi ko yavutse ari impumyi. Ngo ariko ubu ngubu ari kureba ntabwo tubizi.
uwamufunguye amaso ntabwo tumuzi ibyo ntabwo tubizi mumwibarize ni mukuru we ibyo ngibyo arabibabwira tuzi ko umuntu ari umunyabyaha niba ari umunyabyaha njye ntabyo nzi njyewe nzi ikintu kimwe nuko nari impumyi none ndabona yagukoze ibiki gute yagufunguye amaso ntabibabwiye ariko ntabwo mwabyumva maze ntimwabyumva gute mushaka kongera kubyumva namwe murashaka kuba abigishwa be ni wowe mwigishwa we twebwe turi abigishwa ba Mose sasa nuko kagenza redemana kiza mwese muri Kristo Yesu the word connecting gospel fit tuzasore na buta Kristo komeza kubaza ibyiza y'amahoro yatanga bitari nko bisatanga yo komeza wasaka mugenzi komera uri ku rugendo ndakubwa crash cyane tuzabona ibihembo bikwiriye abyento